hamwe kuzimu uwizeye Mariko umunsi wa w'urubanza urageze shyira umutima hamwe utuje usubize ibibazo tugiye kukubaza wenda byagushyirishamo bikaguhanisha cyangwa se bigakiza amagara yawe Allo buretse ngeze ahantu bacapura amatelefone Mariko wacibiritwe wacyohewe kiri byo bitelefone hasi ntagaruko bitwara imbere ya rusoferi umuyobozi wawe Sam urakoze we funga kinwa niki cyaguteye kugera ku isuka mu musinzi ukajya wirugunwa za muri ture nicyo cyo kunywa cyonyine gisigaye mu Rwanda cy'akarikeri cy'ubwenge none biravugwa ko wageze ku isi ugatangira kubeshya abakobwa ngo uzabaterera ivi kugira ngo basambanye ibaze gutera ivi utakanyweye niki cyaguteye gufata ku ngufu ya mugore mwari muturanye ubwo niko kancutse kubera ibyaha byawe ubona imana y'ubwayo yakwemera yanyanga yanyemera ko ntaryi wabo ko bavuye hani kuzimu tukubatije Mariko kuki wageze ku isuka igitarambo twabyirutse ramba ari hiti twabyirukanye nande ko hano twoherereza umuntu ku giti cye akajya mwisa ari wenyine nawe rega mani twarabyirukanye yamaye nk'abakurambere bago akagahungu kamatwira ubwo urabona wowe kusuko ukwiye kwitwa rambo warabibonaga koko mwiri iyo titire kuko iyo uza kuburenze bari kuyigwa ariko ntayo baguhaye ko ntago warurenze kubera yuko utangiye kugisuzugura biragaragara yuko ibyo bifilime warebye ibyo bikongoza twemwe rwo batwerekaga iza Yesu izakana Yesu kavutse niko se sha ko numva usigaye wiyemera witwaraga gute mu isi kugira ngo ukore ibyo twagutumye nk'umwana wo mu gikoma cya wise kubusa subiza ikibazo mubajije wacecetse ikibazo cya bivugwa ko wageze mu isi ugatangira kwinywera amayoga mu tubari ariko twarahatwikaga nicyo cyaguteye kugera ugatangira kwiruka inyuma y'abakobwa ndi kubona ndi gusazira ubusa mu kirumbo we nibyo byaguteye kwirirwa ubeshya abantu ngo urumukire ufite amafaranga menshi urumva mbivuga se kugira ngo bangurize bazi ko nzabishyura mfite amafaranga ariko amafaranga mfite abakugurije warabi ishuye no buhari uri kunyishyuza miliyoni 9 kuko navuze ngo mfite amafaranga azikaza mfite amafaranga ubwo rero nange urampayo naguhaye ujya kujya ku isi yo gutangiza ubuzima igeze uziyishyura cyanza yakwishyura myaka 10 abantu bose wari ufitiye amadeni wabacitse gute nakoze iyo bwabaga kuki utatubwiye ngo tugufashe kwishyura ayo madeni ko ari twe twagutumye kikwereka ko nta bantu ceceka utangiye gutukana ba bantu nta bantu babarimo kisha uwizeye Mariko karame inyundi 150 ari bugukubite turagukubita 15 gusa turakubabariye Sam urakoze turamutse tugusubije ku isi urumva bitaba ari ikibazo ni ikibazo cyane cyane njyewe na rusoferi nishimiye icyo gitwa cyawe nubwo nta bwenge burimo nimba mukishimiye gukimutagitera inkunga y'amafaranga tujya ku isi watubeshye ko ufite ubwenge bwinshi nagira ngo mbarebe tumaze kumenya ko nta bwenge ufite twakoherereje twizeye ko niwibeshye ukadusaba n'amazi yo kunywa icyo gitwe tuzakimena ibaze none iyo nza kuba naravuze ngo mumpe amafaranga ngaho tubwire ugeze ku isi n'iki cyagutangaje mu bantu batuye isi umuniga afite ukuntu yandika ka message kavuga ngo ndashimira ngo mwarakoze kwitabira ngo famiye iki n'iki ngo turabashimira mwarakoze yabitaba akagafuadinga nimero zose afite muri phone ugasanga nawe kakugezeho ntiwitabiriye ubukwe niwe namutwerereye umuntu urumva badashaka kukubabaza no kugukomeretsa mani ubu rero gahunda ihari gahunda y'iki cyuka ntukance mu ijambo navugaga ko gahunda ihari ari uko marayika ushinzwe guhemba bakoze neza n'abakoze nabi ari hariya ku marembo y'ikuzimu aje kuguha ibihembo byawe jama what mikoroje what reba iriya ngagari iri hanze yihe karibu Yesu briefcase k'amafaranga niki niki yagatwaye gutangiye kwiyemera ibihembo wari wagenewe birahindutse ubu tugiye kugutwika mu rutazima uratwika gutwika mani ninge wavumbuye umushinga witwa gutwika muri South Africa ba Diamond barushisho Wizeye Mariko urakeka ko ari iyi mpamvu twari tugiye kuguhemba kandi uzi neza ko tujuje inshingano twagutumye ku isi nuko ndi umwana mwiza mfite n'imico myiza rero nimba abantu banyikundira kucyumva kugira ngo nawe bagukunda ari ukunteranya n'abo bantu nibamvaho barakuzaho mwandikiye abantu banyu